hari byinshi ntekereza kandi numva nakora kukubera umukunzi nyawe kandi urenze kuguhumuriza kurinda kurira amarira nyahanagura gusa please nubwo igihe cyaba kirekire nzakora ibikwiye mu gihe yesi nkuko bisanzwe rero tuba tubafitiye ibishya byinshi kandi bigiye bitandukanye ya kuri sikini zacu hano mureba hose na abasitari mureba bagiye batandukanye batangire batwibwira kuri Kiroso Film. Nitwa Kayitaba Emmanuel alias Nyagahene, izina rya Nyagahene alias Nyagahene. Yes, nitwa MC Peter Musomera Jean Pierre alias Papa Kiroso. Yes, ushatse wanayigumana ukagenda uyibaha nta kibazo, urabona yicaye neza cyane. Niyo musore natwibwira nk'uko bisanzwe rero umwe mwese mukurikira Kiroso Filime. Amazina yanjye nitwa Nibamwe Juma, bakaba banzi ku izina rya Rwaka. Rwaka ni ryo zina nyinana muri filimi zose mujya mureba. Murakoze. Ndetse tutagiye mu bintu byinshi, hari amazina menshi aya mazina mwagiye mwumva akomeye cyane. Duhereye aha ngaha, uyu ni umuntu muzi cyane w'umusitari muri filime zigiye zitandukanye, afite amazina menshi ariko izina Nyagahene urarizi cyane. Yatangiye atubwira atuganiriza ku bihangano aho bigeze ubu ngubu, filime ari gukina ubu ngubu uko bihagaze. Murakoze cyane. Ubusanzwe mfite proje nyinshi ariko iyo ndi gufokasingaho cyane, iyo nashizemo imbaraga cyane ubu ngubu ni iyitwa Kiroso. Yes. Ayitwa Papa Kiroso, ayitwa Marembo y'Ikuzimu, ayitwa My Life. Izo ni proje turi gukoraho n'aba bagabo turi kumwe hano. Yes. Turagira ngo byibura uyu mwaka uzajye kurangira abaturarwanda n'abanyarwanda by'umwihariko babone koko ari ikintu twakoze muri uyu mwaka, ikintu cyo kwishimira. Ariko rero numvisemo amazina rwose ari ku buryo butangaje cyangwa amazina akomeje. My Life, Amarembo y'Ikuzimu. Iyo filime Amarembo y'Ikuzimu ntabwo numva ari filime yenda yabikanganye. Wawe uri muri ba bantu bajyana abantu Ikuzimu? Oya, ntabwo aricyo bishatse kuvuga. Amarembo y'Ikuzimu urabizi abahanzi iyo twandika cyangwa iyo dushaka gutanga titre ya filime runaka cyangwa y'indirimbo cyangwa ubwo nta hejuru rero rwose yaratubujije abuye iki yaratubujije kujya duko. Chef umwiriwe na hano se kandi uje guteza intambara? Intambara bwoko ki? Umva ihene zanjye ntabwo ari mwebwe mwazi kwanza na sheki wampaye nta mafaranga ariho. Ushatse kuvuga ko jyewe Papa Kiroso ntanga? Ariko rero numvisemo amazina rwose ari ku buryo butangaje cyangwa amazina akomeje. My Life, Amarembo y'Ikuzimu. Iyo filime Amarembo y'Ikuzimu ntabwo numva ari filime yenda yabikanganye. Wawe uri muri ba bantu bajyana abantu Ikuzimu? Oya. Aho guterura umugingo. Urabona hanze umusaza kandi ibyo bintu bimwaka abigarura. Umva uranyigire urashaka ko nica umukozi wawe? Terura umugingo w'umusaza ujugunye hanze kandi ibyo bintu bimwaka abigarura. Urabishyira ibintu bibiri. Umva se njyana hanze gute? Kandi ibyo bintu byacu bimwaka abigarura. Umenye ko umva umenye neza we shoje arimo kugushura kugira ngo nabo bakoreshe ubwonko kuko burya aba spectateur nabo ni abanyabwenge. Ni abanyabwenge cyane rwose bagomba gusesengura ati uzi ko burya koko ya filime titre yayo ni Amarembo y'Ikuzimu. Ni ukuvuga ngo ibintu birimo ibikinwa muri iyo filime Amarembo y'Ikuzimu ni ibigaragaza ibikorwa bibi abantu barimo gukora hano ku isi, mbese inzira barimo kugenda baganamo. Nicyo bishatse gusobanura. Ibikorwa bari gukora hano birimo kubaganisha hehe? Iyo ukora ibintu byiza hari inzira, hari titre umuntu ashobora kubiha. Iyo wakora ibintu bibi hari titre umuntu ashobora kubiha. Wakora ibindi biciriritse cyangwa se bitashyushye bitanakonje by'akazuyazi hari ukundi kuntu dushobora kubyita. So umuntu ashobora kureba titre agahita yikanga ati Ikuzimu se noneho tugiye yuya ntabwo ari bishatse kuvuga. Amarembo y'Ikuzimu urabona iyo bavuze Ikuzimu ni kwa shitani, ariko nta muntu ujya kwa shitani atarapfa. Burya
Ndavuga ngo hagiye kwa shitani ngo yagiye kuzimu. Ikuzimu. Ikuzimu byayo ruko wapfuye. Aha nta gukenye ijambo aho kantu vuze ngo umuntu wapfuye ajya kwa shitani. Buri muntu ore wese wapfuye no kuvuga ngo abari mu kiro shitani tajya kwa shitani. Navuze nti ntawa ntawajya kwa shitani atarapfa. Bitewe n'ibikorwa yakoze hano. Uvuga ngo bajya muri purgatoire. Purgatoire naho bajya gutegerereza urubanza ruzabasangayo. So iyo tukiri hano tugenda duha amazina ibintu dukurikije ibikorwa byawe. Yes. Icyo bibyara. Ese niba umuntu yirirwa hariya muri gare runaka cyangwa se mu isoko runaka akazi ke ari ukwiba abakecuru. Ari uwigeze kunsetsa twize kuba turi ahantu muri gare ya Kimironko. None ngiye kubona mbona umuntu umusore rwose arimo gusa ku mukecuru mu gakapu arimo kuvanamo amafaranga. Neza buhoro umukecuru w'icicike. Ngiye gute intambwe ngo ngiye kumubuza kumbe mugenzi we yari ampagaze iruhande. Arambwira ati oya byihorereye uriya niwe watsindiye isoko ryo gusaka abakecuru muri gare hano. Njye n'umuntu ngo niwe watsindiye isoko ryo gusopa. Yes. Niwe wapiganye iryo soko arabitsindira ryo gusopa abakecuru bose baza muri gare niwe utsindiye kubatunganya. Bigeze ubona njye mwegera. Yahise namugeza ukuri ati njyewe ndi abapapa n'abajene. Atari kuri abakecuru. Yes. Kwari abamuhari. Urumva biriya bikorwa arimo gukora Kameme iyo umurebye uravuga uti uyu nguyu ari kugana mu marembo y'ikuzimu. Yeah, amaherezo iherezo rye niho rizamuganisha. Yes, urakoze cyane ndashaka kubona hano. Ongera bisubiramo neza zimwe mu mpamvu z'amarembo y'ikuzimu ni mu cyerekezo wundi kibi. Imirimo yose niba umuntu akora ni icyo cyerekezo. Na bimwe rero mu byo dukina mu marembo y'ikuzimu harimo abantu b'ibyihebe yemeje kuba intagondwa dore nk'uyu mugabo abari sniper. Urindira ibyihebe uhagaze ku marembo y'ikuzimu aho bashimuta abana b'abantu ari bo bacungira ngo hatagira ubafata. Urumva rero final ashobora kuzahura n'ibikomeye mu marembo y'ikuzimu ni ryo rembo nyine yakwerekeramo icyakora Imana imutabaye yaba bikina gusa atazabikora. Ariko nanjye reka ngira icyo ngarukaho. Nyagahena hari ikintu avuze kiransetsa ariko mwebwe sinzi mba mwacyumvishe. Reka ngaruke muri gare. Akantu uvuze muri gare njye karansetsa mbere yuko ngaruka mu marembo y'ikuzimu. Hari akantu numvishe muri gare. Ati umuntu abonye umupari kuri uyu mukecuru ndabibona guki bari kumwiba ngiye kuvuga undi atanuka inyuma ati ati uriya niwe watsindiye isoko. Ati ikintu numvishemo ni uko iyo wiba muri gare hari n'undi uri kugucungira. Kuko ari abantu baba bakureba. Nawe se Nyagahene nawe waracecetse urigendera cyane. Tubwira ariko wowe wita ugenda nabanza dusobanure. Byagenze bite? Ndumva rero wowe umunyamakuru turamufite hano. Nawe wa kabiri. Ntacyo urumbaza nawe ndagusubiza. Kaza kamatsiko. Kaza kamatsiko ko muri gare ntabwo kanahabanye cyane n'ibyo turimo. Urumva njye nagize n'ubwoba ahubwo. Nagize ubwoba kuko naravuze nti naravuze ni ese ndi umugenzi uriya mukecuru nawe ni umugenzi ndashatse polisi hafi ndayiga kandi niyo njya kuri polisi ari gusanga bagiye ahubwo polisi ingamba ziti wowe uraza kudukinisha uratuvana muri ofisi ukaza kutuzerereza muri gare kuko ni umukecuru ubwe. Ntabwo uvuga ngo ni umukecuru cyane ni umumama ukuze yego ariko ubona usobanutse yaramusakaga rwose. Ese wa mugani ndashya nawe ikereka ncecekere wenda nigihe wasanga muri aba bantu bankikije nabo turi ku murongo duteganya imodoka bose ari bamwe bakancungaho ndi buviremo bakaza kuvuga ngo iriya nzira umuntu ayinyuramo azi ko ni ukwirwanaho mpemuke ndamuke cyangwa se nkuri ibi n'ibi ariko amaherezo ni ya nzira niho koko ndi wumva ngo bakubwira ngo iyo umuntu agenda akurikira abana b'abakobwa b'abanyeshuri bataruza imyaka y'ubukure ugasanga arimo kugenda areba utujipo twabo ariko ibi byose ni inzira zo kugira ngo akomange kuri gereza. Kuri gereza? Wari wakomanga kuko wari umushyitsi kuri gereza. Oya. Cyane cyane under 18. Under 18. Abakiriya bari bo. Aho ngaho ni abakiriya baba bishinzwe, ari abantu bashinzwe kugenzura abo bantu. Uwo nguwo usibye no kumuhana hano ku isi. Ni kuzimu baba bamutegereje. Baba bamutegereje. Ku irembo rwose agomba kuhagera. Yes.
nukuvuga nukuvuga ngo abo bantu bose bagenda bakora mu mifuka y'abakecuru n'abasaza nukuvuga ngo abo ngabo nibo tuba dutegereje mu marembo y'ikuzimu kuko ni njye murinzi wabo benshi mwebwe mukurikira iyi filime amarembo y'ikuzimu ujye ujya kuri Kiroso film uzaza uyibona umuntu uzabona wa mbere ni Sniper ninjye uzabona bwa mbere dusubiye inyuma gatoya amarembo y'ikuzimu mwese muri abagiteri bayo muri abakinnyi bayo se nyagahe n'ikina ufite iyihe role papa Kiroso cyangwa wiri akina afite iyihe role uyu twamaze kumenya ko ari we murinzi w'amarembo y'ikuzimu yego ngewe rero mu marembo y'ikuzimu naje nje meze nk'umuntu uje gusa n'ushyira akadomo ku bibazo byari bihari abantu bari bafite icyo gihe njyewe nyina ndi detective detective ni wa muntu ushobora gukora iperereza ariko wigenga ari uwa leta detective kunde wa wundi babishyura amafaranga akajya gushakisha abagizi ba nabi kugira ngo icyo baba baragwatije cyangwa se baratwaye bunyago abe yakigaruza iyo niyo role ngewe nyina muri mu marembo y'ikuzimu ubwo ninde uba waguhaye akazi ninde uri gukorera muri ubwo aho ngaho mba ndi umukozi wa Willy akinamo yitwa Willy tugakina nyine we wajya aramuyobeye akaba afite inshuti ye iyo nshuti ikaza kumundangira kugira ngo ngewe ngende mukorera ako kazi noneho ubwo umva afite umwana umwe w'umukobwa baza kumushimuta baramujyana bamutserereza ngo atange ngewe nyina ndi detective detective ni wa muntu ushobora gukora iperereza ariko wigenga ari uwa leta detective kunde wa wundi babishyura amafaranga akajya gushakisha abagizi ba nabi kugira ngo icyo baba baragwatije cyangwa se baratwaye bunyago abe yakigaruza iyo niyo role ngewe nyina muri mu marembo y'ikuzimu ubwo ninde uba waguhaye akazi ninde uri gukorera mu aho ngaho mba ndi umukozi wa Willy akinamo yitwa Willy tugakina nyine we wajya aramuyobeye akaba afite inshuti ye iyo nshuti ikaza kumundangira kugira ngo ngewe ngende mukorera ako kazi noneho ubwo umva afite umwana umwe w'umukobwa baza kumushimuta baramujyana bamutserereza ngo atange amafaranga bamuri kure ariko avuga ati nshobora no kuyabaha wenda baranamwishe simbizi reka nshake umuntu ubizobereyemo wabigize umwuga abanze ayigishe ko umwana wanjye ariho abaze amenye ko umwana wanjye ariho hanyuma azabashe noneho turebe niba twanegosiya niba ari ukuntu twamuvanayo mu bundi buryo noneho ahubwo ni uko nk'uko ibintu bimeze wowe gusa icyo bigusaba andika ijambo Kiroso filme ubundi ibindi byose rero tubibona nagira ngo mbaze wiri ese uwo mwana wawe babashimuze amafaranga baguca nangahe kugira ngo wenda ujye urebe uyu mugabo ufite ubudahangarwa urumva ko ari umugabo ukomeye cyane ujya kumugira icyo cyizere we ayo baguca ujya munsi yayo we aguca ayo munsi y'ayo ngayo abo baba baguhaye babakwatse abanyamakuru namwe agahinda k'inkoko kamenywa n'inkike yatoyemo iyo ngiye kwiyambaza uyu mugabo wa detective kugira ngo aze ankorere akazi urumva miliyoni eshanu bari bansabye zari nyinshi uburyo byansabye kwiyambaza n'umugabo wa detective wo agiye mufata nka komando ajya kubohoza umwana we nubwo uwo namutumye kumbohereza ari uwanjye bashimuse mu marembo y'ikuzimu byari byankomeranye kugeza uno munsi wa none rero nahamagaye umugabo nizeye mwebwe mu muzi nka nyagahene ariko agiye mufata nk'imana yanjye yo kuntabara akajya kunzanira umwana iyi ni intumwa n'imana ntoya nabonye nakwizera yajya kunzanira fani wanjye detective rero ndamwizera niyo mpamvu nahisemo ko ari we wangira muri ako kazi akajya kukankorera
cyane cyane ko yanambiye ko yaragezeyo yagezeyo byumvikane ko abonye umucunguzi urumva yuko kazi agomba gukora neza oya biri mu murongo kandi ubu uno munsi wa none abagiye gukurikira kandi giye gusohoka uraza kubireba yafashe icyemezo cyo kuntoza nanjye ubu ndakubita mutabona nambaye gutya mutabona nambaye gutya harasigare nitonde ndakubita muri kane murambo dusoza najya ngo mugice umubwire abakurikiye kiroso filme bakurikiye kino kiganiro icyo mwababwira nk'abafana banyu baba bakurikiye abari hanze y'igihugu n'abari mu gihugu hagati mugire icyo mubabwira kimwe mu bintu byo kubabwira cya mbere twashishikariza abanyarwanda bene wacu hano mu gihugu hanze y'igihugu gukunda iby'iwacu icya kabiri twashishikariza abanyarwanda abato n'abakuru biyumvamo impano yo gukina filime kuba batugana turi kumwe n'umusaza umenyereye dufatikanya umusaza Nyagahene cyangwa umujene Nyagahene dufatikanya dusaba abantu bose biyumvamo iyo mpano kuba batugana bakatwegera tukabakira impano yabo nabo tukabereka ko hari icyo yakora tukabereka ko hari icyo bageraho bakwigezaho nabo bafite impano bumva bashaka gukina filime n'undi nta wundi bagana muri no team ya Papa Kiroso cyangwa ya Kiroso filime nta wundi bagana ubundi Papa Kiroso nigihe bareba biyambaza nimero zikurikira 0785 826 19 0785 826 19 iyo niyo nimero umuntu wiyumvamo impano wumva yazaza muri Kiroso filime kugira tujye dukinana nawe yahamagaraho cyangwa akandikira kuri WhatsApp tukamworiyanta ibisabwa kugira ngo aze muri team yacu sibyo musaza niko bimeze rero kano gahungu gahungu karwaka I'm going to go to the next one. Nkaho wagira ngo ducinga amabere ahubwo wiri nuko wenda iminota iri kudusiga nari ngiye kumubaza ikibazo kimwe ese kofa ni koko ko twaguciye ayo mafaranga ugomba kuyaduha aho kugira ngo adukohereza uyu mugabo numvishe yitiranwa na Gitifu ngira ngo ndi kuvuga amazina ye sinzi ukuntu ni detective hafi aho Gitifu ariko buriya kamemu nk'abanyarwanda cyangwa se abadukurikiye baba abo mu Rwanda cyangwa hanze y'igihugu iyi filime amarembo y'ikuzimu ni filime nziza cyane icyo nasaba abaturarwanda ndetse nabo hanze y'igihugu nuko mwakomeza kuyikurikira cyane ibice bindi bizaza bibageraho ku buryo bwose bushoboka kandi ikindi nk'uko uyu wiri yakomeje kubivuga umuntu wiyumvamo impano wumva washobora gukina filime ufite impano iyo ari yo yose yaza tukayiteza imbere abanyarwanda tubasabye gukunda iby'iwacu tubiteze imbere tuzabigeraho murakoze nimero wiri yazitanze wenda nitujya gusoza rongera na zitange nta kibazo musaza cyane nawe murakoze cyane ikintu bagenzi banjye babivuze ntabwo nabisubiramo gusa andika ijambo rya kwanza muri application ya YouTube wandike Kiroso film ubundi filime zose zikurikirana uhitemo iyo ushaka kora subscribe kora share ubundi tugukundisha iby'iwanyu rwose nk'uko bwana wiri yabisubiye yabikomojeho n'undi munsi shobuja arimo kugushukaho ukagira ngo ni blag nge nakumena mbonye imbaraga zawe nyine urabijyanye ziba uzabona ishyano ndavuze nti n'ubutaha muzajya mwitondera nyine ngo ngane namwe mwabaginga uzabona noneho reka nkwereke ngwino uyo njyana utuye renga nkwereke ngukore wowe mba nyana yimba none uzagaruke ziba genda papa Kiroso ntacyo sinaseraga ko ubona nawe ubu ntabwo nabisubiramo gusa andika ijambo rya kwanza muri application ya YouTube wandike Kiroso film ubundi filime zose zikurikirana uhitemo iyo ushaka kora subscribe kora share ubundi tugukundisha iby'iwanyu rwose nk'uko bwana wiri yabisubiye yabikomojeho tugususurutse
niba ushaka impano ya Noheli na Bonane ubanze ukore imyitozo imbavu zikomere urajuseke burundu. Murakoze cyane. Yes, murakoze cyane kabisa, tutuganiriza kuri iyo gano ryiza muduhaye n'abakunzi banyu. Kora subscribe kuri Kiroso Filme ujye ubasha kubona ibiganiro byacu bigiye bitandukanye. Tubakorera amafoto y'ubukwe, videwo z'ubukwe, tubafite MC ahangaha rwose, uvuga rwose nikijyajya umukobwa agahitaza kuri byose, kuri Kiroso Filme byose birahari. Cyaho turabakunda cyane.